Siyakhanya, siyahamba, siyakhanyisa emhlabeni. Umugabo w'umunyabwenge yaravuze ngo ibihe iyo ari bibi, ngo umunyabwenge yirinda kuvuga, akagira ibyo avuga n'ibyo akamenya ibyo avuga, akavuga bikeya. Undi nawe aravuga ngo niba ushaka kubaho warapfuye cyangwa se kubaho utakiriho, ni ukubana n'abantu neza amahoro. Niba ushaka kubaho mu gihe utakiriho, ni ukubana n'abantu amahoro cyangwa se kubana n'abantu neza. Cyo kimwe Socrate yavuze, aravuga ngo "L'homme est né naturellement bon, mais c'est la société qui le rend mauvais." Ko yavuze ngo umuntu yavutse ari mwiza, abantu nibo bamugize mubi. Bivuze ko iyo upfuye ukabaho warapfuye, ni mu gihe wabanye n'abantu neza, bakaguma bakakuvuga utakiriho. Icyo gihe uba uriho kandi warapfuye. So sinzi icyo gisigita abantu bazomuvugaho, sinzi icyo abantu bazomuvugaho yaravuye kuri ino ngoma y'ubutegetsi. Sinzi icyo abana bazomwibukiraho, sinzi icyo Abanyamurenge bazomwibukiraho, sinzi icyo igihugu kizomwibukiraho n'izi drone zamaze abantu, ziri kurasa mu bantu umunsi ku wundi. Urebye ba Emery Patrice Lumumba barapfuye, ariko baracyariho, bari muri twe, bariho, barahagaze muri twe, kubera kuko baduhesheje indépendance. Ubu turabavuga nk'abami, turabavuga nk'aba héros, les héros du pays, intwari z'igihugu. Ariko rero amaraso ava muri kariya karere, sinzi icyo tuzovugaho Tshisekedi. Sinzi ko tuzibuka ko yigeze no kubaho, ariko icyo akoze tuzibuka ko higeze kubaho umwami mubi cyangwa se umutegetsi mubi. Uko rero niko gupfa kwa gupfa, niko gupfa ukipfana. Nawe ubundi iyo ushaka gupfa ukaguma ukabaho, uza ubana n'abantu amahoro. Ariko ibi byose bizarangira, bizarangira. Don't worry, my people, don't worry, ibi byose bizarangira. Sawa sawa. Ingoma yomphefumulo iphila ngaphakathi kwami. Izihlahla ziyadansa ngomoya omuhle, izinyoni ziyahlabelela indaba yami. Umhlaba ukhumbula izinyawo.